Cheetah Magic. Ni intangarugero umva uzasiga murage ki? Okay, ubwo ngubwo nyine yama uko ndu uyu munsi byahereye ejo ariko numva nshaka kuzaba nk'intangarugero mu babyeyi no ku bana banjye. Kuba indahemuka, gukunda umuryango wanjye, byibura nkatanga nkasigaye mesaje. Iyo bavuze nk'ahantu bari gutanga akazi bakavuga ati rero uzahabwa akazi mu byo yujuje asabwa kuba ari indakemwa mu mico no mu myifatire. Wumva imico n'imyifatire bitanu, mbese igira icyo bitubwiraho bitandukanye, yavuze ngo imico n'imyifatire. Okay, mu muco byo ko mbyumva simbizi niba ari byo, umuntu ashobora kugaragara nko mu imico ye. Ntabwo mfite amagambo ahagije yo kuvuga ibyo bintu. Tugereranyirize nk'umubyeyi utubwire umuntu ubundi ufite umuco cyangwa se imyifatire myiza agomba kugaragazwa n'iki muri sosiyete? Imico biterwa n'imico y'ahantu aba, kubera ko imico yanganaga ariyo y'ahandi, ariko wenda nko mu mico yo mu Rwanda aba agomba kuba ari umuntu w'inyangamugayo, aba agomba kuba ari umuntu mu muco ni ukuvuga ngo uri inyangamugayo. Inyangamugayo ni umuntu ibyo yasabwe gukora abikora nk'uko bigomba gukorwa, ukaba uri umuntu nyine numva ari nk'uwo muco, ibyo wasabwa gukora ukagomba kubikora. Ibyo ukina muri filime harimo n'ibiba bitari byiza ariko bigamije kugira ngo abantu basobanukirwe ndetse banakuremo isomo muri zimwe mu ngeso ziba zidahwitse kugira ngo abantu amenye direction y'ubuzima nziza. Wowe ubona sosiyete ibyakira ite nk'abo wenda mushobora kuganira? Sosiyete ibyakira bitandukanye, hari ababikunda hari ababyanga, ariko nta kintu wabihinduraho bose kuko njyewe mba nzi icyo nshaka. Sosiyete hari abakubwira ati ni byiza, hari abakubwira ngo wahinduye role bazaguhindurire. Urumva rero buri wese abifata bitandukanye bitewe n'imyumvire. Harya muri iyi minsi uri gusengera he? Nsengera muri Zero of the Gospel Church kwa Sultan Eric. Uri wasengeraga he? Mbere nasengeraga muri Zion Temple. Mbere yaho? Mbere nasengeraga muri Assembly de Dieu. Mbere yaho? Niho namenyeye ubwenge gusengera. Kubera iki kuva wavuka umaze gusengera ahantu harenze habiri? Twahinduye muri Assembly de Dieu kuko twari tugiye gutura Kicukiro, mpita nsengera muri Zion Temple. Hanyuma ahandi ho mu Pasoftan niho nahasengeye kuko nasanze mpamya n'ukuri kwaho. Ukuri kwa Sultani uhamya ko gushingiye ku byo we wumva gukeneye ni nk'ukuhe? Ni ugusobanukirwa ukuri gutandukanye n'amarangamutima y'abantu, aho umuntu abyuka kumva ko umuntu ufite ubwanwa yakoze icyaha, aho umuntu abyuka kumva ko umuntu wambaye ijipo utageze ku birenge yakoze icyaha, aho umuntu abyuka nyine udashobora kububaza ngo ese bino bintu warabisomye, kuko kundi nyine wowe wanga ikintu ugahita wumva ko n'Imana icyanga. Muri make uti nk'umuntu ibyo byose kandi ni ibihura n'ubundi byo usanzwe wimereye cyangwa wowe nuko ari muri rusange? Yaba ari uko meze nkumva njyewe sifite ubwanwa ariko mbona n'ubu ufite ntacyo biba bitwaye, ariko yaba uko meze yaba riri muri rusange nibazaga ukuri, kubera yuko buri idini cyangwa se religion ni ikintu ujyamo nta nyungu uba ukeneye, uba ushaka kumenya ukuri kw'icyo ushaka gukurikira cy'ubundi buzima uzabaho nyuma ya hano ku isi. Urumva rero ikintu cy'uba ukeneye ni ukuri, nashaka kumenya ukuri. Ukunda gusangiza abantu ubuzima ugenda unyuramo, gukora gahunda zawe, intambwe ugenda utera n'ibindi bitandukanye, ariko iyo bigeze kuri sujet y'umugabo cyangwa boyfriend uhita uceceka, biterwa n'iki?
Uceka gute? Ngaho tubwire boyfriend wa Nadege. Ndacece. Ibi navugaga. Politise ugushaka. Ko turi kuganira ariko turi kuganira nubundi ntabwo ari intego gatwara. Nzamubwira. Nzamubwira. Ushize twavuganye ntawe mfite. Umununura mufite. Mukunda iki nana? Kore bambwiye ati nuramu kumubonye uzambwira mukunda iki? Byinshi. Ndamukunda umutima we nakunze. Byinshi kuri. Ushize muri mudu kuko uri kumuvuga wahindutse. Ikibazo cyawe rero. Urabeshye nahindutse iki? Ukuntu wari uri kuvuga afite umutima mwiza. Mu minsi yashize hari amakuru ntumbazaho nayakuye yarayi kuvuga ko Kizito Mihigo na Nadege Bamwezi bagiye gukora ubukwe. Ibyo bintu wigeze ubimenya, wewe ugeze umva hari ahantu bivuzwe, ese ubivugaho iki? Mana yanjye, nabwo ari byo, nabwo ari byo. Ni inshuti yanjye kuva kera cyane, hashize imyaka nk'icyenda turi inshuti. So nabwo ari byo. Umva byaravugiwe iki ko hari gahunda yo gushinga urugo mu kabana? Ubwo wabyumvishe wambwira aho byavugiwe n'uko byavuze? Uyabwo mba nibaza ukuntu byabaye, ukuntu wabimenye n'ukuntu byavuzwe atari byo, nibyo mwibaza. So nibaza ko umuntu ku giti cye ari ushobora gutangaza ko ikintu ari cyo cyangwa se atari cyo. Ubwo nimba mbivuze ko ari inshuti, andi magambo na gaciro bafite. Imyaka 9 mwari mumaze nako mumaze mumenyanye, urumva ni kuva mbere cyangwa se muri 2010 mwamenyanye gute? Nagari ngombwa kuvuga uko twamenyanye, ariko twaramenyanye nyine turi inshuti kugeza n'ubu ngubu. Ni inshuti yanjye. Muherukana ryari? Ntabwo nibuka umunsi neza, ariko hashize iminsi. Oya, ntabwo ari vuba cyane. Kuri telefone mwiruka kuvugana ryari? Wamubwiye iki cyangwa yakubwiye iki? Ibyo ni ibintu umuntu yatekereza. Urabona nawe sinibuka igihe ibyo uheruka kunyandikira, kandi rero duheruka kuvugana vuba. Ntabwo mbyibuka, ntabwo nibuka ngo duheruka kuvugana ryari. Nta nubwo nibuka, kereka wenda ndebye muri chat nkareba icyo duheruka kuvugana. Ntabwo ari ibintu nakomeza ntekereza. Yaba ari wese n'undi twashakaga kuvugaho ibijyanye n'iki? Nakubwiye ko ari ba. Ntabyo ni wowe kandi turi kuganira. Uri ku ibyo uri kuvuga kwamenywa nanjye n'uwo uri kuvuga. Ibindi byose nakubwiye byaba ari amagambo. Nadege, ujye utekereza ko byazabaho ugashakana n'umugabo w'umustar? Ese niba bidashoboka ubisobanure. Oya, ntabwo nshobora kuvuga ngo ntabwo namushaka, kuko nabona abantu nk'abandi, kandi nanjye ndi we, ariko ntabwo mbiteganya. Kubera iki? Ntabwo mbikunda. Kubera iki utabikunda kandi nawe uri we? Mbona twajya tuba bize cyane twese. Numva nimba mbaye bize wenda nko muri movie nkagimara ukwezi ntahari, nawe nagaruka cyangwa tukagendera rimwe buse byaba bidanje. Bijya bishoboka ko ushobora kumara ukwezi tu uri mu mafilime udahari? Aba ari aya mafilime ubwo? Oya, konye mpora nkubona ubwo birantangaje, kuko ubwo nk'igihe najya nkubona gero, kubera yuko ari ibintu mbamo nk'ejo nshaka kuva muri iki gihugu nkajya mu kindi nkamara ukwezi, nahava mugabo wanjye akambwira ati nanjye ngiye muri konseri, cyangwa nkiriya ati nanjye ngiye muri konseri, urumva ukaguma muri ubwo buzima, numva ntabikunda. Kubera icyo tubwiye konseri ni uko direction yawe ari kuba hanze. No, yaje. Tu wenda akaba yagiye gukina umupira, iyo twumve ko wenda atari no muri genre ya musique. No, kandi nkubwiye ko nabikunda ibyo byose, yaba ari abagiye gukina umupira, yaba yagiye gukina filime, numva ntabikunda. Ariko wenda gukunda biratandukanye, wakunze umuntu ntabwo wakwanga icyo akora, ubwo nyine byabaho, ariko uko mbyifuza ntabwo mbyifuza. Ni ukuvuga ngo bari bategereje ubwo bukwe bwawe na Kizito, duhite dukura y'amaso ntitukibutashye. Kandi ufite ikibazo.
Chita na ubukwe mfite nakizipa. Hanyuma tukiganira kugira ngo dusoze ikiganiro mu kanya gato. Nana ari ibintu byinshi cyane utunze ari n'iyo maze kugeraho n'icyo ariko hari kintu uko vote byanga bikone niyo nabanyabonye nyatoragwe sinagitakaza amafaranga. Ni iki kintu dushobora gushora amafaranga ya cyangwa simari? Ikintu cyose ntafite experience yacyo cyangwa ntakunda ntago nagitakaza amafaranga. Urugero byose uko bingana so ibintu nkunda bitagiye nkubwira ibintu ufite gahunda yo gukora. Ufite gahunda yo gukora kabisa. Oh, sinema, ishuri rya sinema, gukora imyenda no gukora uruganda rw'imyenda, ntekereza no kuzakora televiziyo. Ibindi nyuma ubungubu mbonye amafaranga niyo yaba menshi ntabwo natakaza amafaranga. Muri ibyo ngibyo ni icyo umaze kugeraho mu cyase n'ibingaho umaze kugeraho intambwe umaze gutera ni iyihe muri make? Nibaza ko umaze kujya muri sinema, umaze kugira experience ku buryo wenda gukora ishuri ntabwo byangora cyane, haracyabura ubushobozi. Umaze gukora imyenda, umaze kugira nayo experience ntoya, ni ukuvuga ngo wenda mbonye amafaranga gukora uruganda ntabwo nabyo ntabwo byangora. Televiziyo yo sindizi nta experience ifite ariko numva mfite inzozi zo kuzayikora. Nibyo. Burya abantu bose burya bagira aba role models, hari abo wagiye umbwira ariko nanone hari n'umuntu uba atari role model mu byo ukora ariko wareba intambwe atera ukabona ari intambwe iri direct. Ni nk'uhe mugore cyangwa se umugabo ubona hari nk'ibigwi yagezeho byihariye uvuga uti kabisa uyu muntu yateye intambwe nziza, ibyo akora ni byiza ndabishima, gira icyo bivugaho unamutubwireho. Mu bagabo role model wanjye numva nkundi ibintu akora cyangwa se ukuntu akora ibintu bizekisereni perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Mu bagore nkunda Oprah Winfrey, nkunda perezida wacu kubera yuko ni umuntu wakoze ibintu by'indashyikirwa. Okay, sinzi ko nabisobanura ariko abanyarwanda bose barabizi, ni umuntu n'umugabo ufite ukora ijambo avuga ikintu akagikora. Ni umugabo wahinduye amateka y'abanyarwanda bose muri rusange mu gihe gitoya kandi bavuye mu bintu bikomeye. Hanyuma Oprah nkunda ko ni umugore navuga ushikamye. Ni umugore wabayeho mu buzima bubi ariko akumva ko wenyine ashoboye kuzagera ahantu n'umumiliyoneri ukomeye. Ni umukire cyane uyu munsi kandi ntabwo byavuye kuri famiye, byavuye ku mbaraga ze. Yereka abantu abagore ko bashoboye ko kugera ahantu hose, aho waba ushaka kugera, aho inzozi zawe zigira, ko ushobora kuhagera nawe. Nana, ni ryari uheruka kurira? Kurira ntabwo mbyibuka. Hano urambwiye ngo Grace abyara ngo wagize agahinda urarira? Ntabwo nagize agahinda, sorry, ntabwo nagize agahinda mfite. Nagize ibyishimo byinshi, nagize ibyishimo kuko numvaga ntegereje. Urumva umuntu iyo ari kubise aba ari mu nakugita muri danger, ashobora umwana ashobora gupfa. So iyo wumvishe umuntu wari utegereje amezi 9 mwirirwa na wumva ukora ku nda ye, ukumva arabyaye, abyaye neza, abyaye umwana muzima udafite ikibazo na kimwe, njye byaranshimishije cyane. Hanyuma rero nana turi kugenda dusoza, umuntu afite iduka rikomeye mu mujyi wa Kigali kandi rimaze kuba ubukombe no kwambika abanyamideli ndetse n'amahoteli. Ndagira ngo urangire abantu aho riri na adresse ku buryo nk'umuntu ushaka kugira amakomande akoresha. Ngira ngo ikiganiro cya mbere twarahasuye twerekana ibirimo imbere, ubwo ngicyo twavugana n'ubu ngo ufata umwanya no ubwira abantu adresse ku buryo bashaka kuhagera n'utundi tuntu dutandukanye kugira ngo abakiriya bawe iduka rikomeze ryaguke nanashinga uruganda. Wow. Thank you. Iduka ryanjye riri mu mujyi iruhande rwa statistique, ni munsi ya gare neza, byitwa na design collection.
rikora imyenda yose uko wabishaka, yaba ikinyafrika, yaba imyenda yo gutahana ubukwe, yaba iyo gutahana ibirori bitandukanye, yaba iri sempure, yaba iyo kuryamana, imyenda uko waba umeze kose umwenda. Hama nk'umuntu waba ashaka kutugana yaza yahamagara kuri 0784 44 77 cyangwa se akaza kuri shop. Ana mu bibazo byose nakubajije ni cyo kibazo nakubajije ugahita wikanga ikibazo kijyanye n'abagabo yumvira se ko buri ariko buri uhagaze urabakunda cyangwa nibo bagukunda? Bagabo barankunda, ntabwo mbizi nimba bankunda nawe. Nicyo kibazo nakubajije ngo uvuge ngo umuntu ngo wumvise ngo ibintu wumvise by'ibihuha. Nagira ngo rero ibihuha bijyanye n'iki? Uko njya kuri kunkoresha quiz. Turi kuganira kandi abantu baganira baratebya byose bikazamo. Nagira ngo nana ushyiremo impuhwe. Nagira ngo uhereze microphone urambaze ikibazo kimwe ntago uyu munsi none ngo ha bibiri. Akira microphone mbaze ikibazo kimwe ndaguma aha ngaha ntacyo. Shita rero ndashaka ngo umbwire. Umukobwa mukundana kandi ntumbeshye ngo ntawe uhari. Uvuge izina rye, umuvuge mwirondoro. Mwirondoro atuye mu mujyi wa Kigali mu Rwanda muri East Africa ku isi muri Afurika. Yitwa nde? Uwa mwezi na Desha areshye ubeshye Abanyarwanda. Ntabwo ari wowe navugaga, uwo mfite hanze ntabwo ari wowe. Ngansubiza witonde. Umukunzi wanjye yitwa Uwamwezi Nadege, atuye i Nyamirambo, akina muri filime yitwa City Maid yitwa Nana, atuye muri Nyarugenge, mu karere ka Nyarugenge, mu mujyi wa Kigali, mu Rwanda, muri Afurika. Murakoze. Ushatse kuvuga ngo niwe navugaga? Nubwo wari wambujije kubivuga muri interview ariko ihangane. Sorry, barabeshye ntabwo ari wowe. Ntakindi kibazo wari ufite. Nagira ikibazo wari ufite se? Ndagutunguye nkuguye gitumba. Uranunguye ariko urabeshya. Ntabwo njya ngira ibibazo ako kanya, bisaba ko nabuze icyo nkubaza gikomeye. Ubitekerejeho urandeba uraseka nkaho wagira ngo hari ibintu nziho wabivuze tugasoza ikiganiro. Kwanga kuyashyira hanze. Ngambwira basi ikintu ukunda mu buzima. Ikintu ukunda n'ikintu wumva kure wifuza kugera mu buzima ni hehe? Ikintu nkunda pe kitakunda nyine ikintu nkunda. Nkunda microphone. Microphone yampaye ijambo pe. Ntabwo ari kumenya n'izo ari kumbwirwa ni iki. Ikindi kintu nanga kiba muri kimwe n'icyo nanga. Ikintu nanga ni ikintu gishobora kubaho mbaho ntafite amahoro cyangwa se ntishimye cyangwa se mu buryo bubangamiye umuntu turi kumwe cyangwa se ikintu kibangamiye sosiyete muri rusange. Sawa kigufitiye inyungu. Nta kintu na kimwe cyabangamira sosiyete ngo kigiremo inyungu. Ntawe kuko uri inshuti yanjye n'iki turabona mu buzima busanzwe ariko nta kintu kikubangamiye nagiramo inyungu. Wenda kuba kikwishyura amafaranga menshi ariko kibangamiye abantu benshi. Ngabambwira nk'ikintu cyakubangamira ngiye kikangirira inyungu. Wowe. Wenda nshobora kuba ndi nka musaza wawe, wowe wenda ukakubwira. Oya ntabwo ndi kopini. Ndi nka mushiki wawe hanyuma ariko wenda nkawe ukunda wenda ucuruza nk'ibiyobyabwenge hanyuma ariko ukabukura mukambwira ati mu kwezi nkuramo miliyoni y'idolari, so ntabwo nabireka nubwo bikubangamiye.
Oya reka nkubwire nta urabizi ko nawe ariko urumva ndu mwana wa pastor nako kwa pastor ntabwo ndu mwana wa pastor ntabwo ibyo nge nabikora wibana ko kwa pastor ndavuga byabangamira abandi Imana yo mwijuri niyo nyine ituma ntashobora kujya mu ngeso mbi niyo mpamvu ibyo bitaba mbishaka suranze duhe duhuye ubwa mbere na nawe duhuye ubusko rwa mbere duhuye ahubwo nishimye kukubona nishimye kukubona kure wifuza kugira ni hehe pita nashoboka urana ko nashinze televiziyo kundi televiziyo yitwa gute chita magic okay that's it ni bakure nifuza kugera ahantu numbese numva Julius chita azaba ari umugabo uhamye kandi afite ibyo yagezeho nibyo tushaka ko bimariye akamaro cyangwa se bifitiye akamaro sosiyete muri rusange ni byinshi ya nibyo nyine dushaka kumenya ibyo none se ubwo wamenya ari ibiki ubuse kure nshaka kujya nagari ibanga sinabivuze niza mikoro tugushimire erega namwe bamuzi kubaza nuko bamwigiza nkana nanabo ariko tugushimire kuba ikiganiro twagiranye abantu bagane na Design Collection hari icyo wifuza kubwira abantu mu magambo make mu magambo make nkunda abakunzi banjye mbasabira umugisha n'amahoro biva ku Mana ndabakunda pe sawa urakoze cyane murakoze namwe Chita Magic twe kwa uninya bivuga twumva ah Chita nago ndi kwigana pe nta mana yo kwigana pe kandebe ubu ndebe ko uragerageza ko ariko nge nta muntu wundi unyigana uramutse unyiganye wahita upfa birakomeye kandi ni byiza nana Imana ikurinde kandi ukomeze ugire amahirwe mu buzima bwawe urakoze cyane Chita Chita Magic.